Ngiye gukora crayons, ariyo makureti. Dukenera ibishashara, dukeneye n'isabune. Noneho iyo umaze kubigira, ushobora kubicanira, urabicanira ku muriro muke, niba umuriro udafite icyagutanga umuriro muke, uraza. Niba udafite icyatanga umuriro mukeya, uraza gufata bya bishashara wavanze n'isabune, ubishyire mu mazi, ubicanire mu mazi, uvanga amazi ashyushye, niyo aracana ishashara. Nahita mbona ko niyo bitangiye kugenda bishonga, ya sabune bivanga n'ibishashara. Hano ingano y'ibishashara, ibishashara ubwo nibyo ingenzi, ariko ingano uragenda ukoresha y'isabune niyo iratanga ubwiza bwa crayons cyangwa se amakureri yo gushushanya. Hano murabona ko bimaze kwivanga, biragenda bibira. Noneho nimbona ko byose bimaze kuba dissolved, imivango imaze kwivanga neza, bikure ku muriro. Turabikura ku muriro dusuke mu maforomo. Waba wakoze ushobora kubisuka ku kintu cy'iki. Hano twe twakoze utu zeru, ariko ushobora gukora utundi dutandukanye, kimwe n'abakora amabuji. Ifu amaforomo ya buji yakora n'ubundi nk'amaforomo ya crayons cyangwa se ibyo twita amakureri. Dukoresha abantu bakoresha muri garidiyene cyangwa se abashushanya. Bishyizemo isabune nyinshi, biravunguka. Bigusaba ko rero ushyiramo isabune nkeya, nibura nturenze kimwe, ukabije gushyiramo nyinshi ntuharenze kimwe cya kabiri cya kereyoni, cya wakisi cyangwa se ibishashara wakoresheje. Noneho tumaze kubishyiramo, turategereza noneho tubikuremo. Tubikuye mu maforomo, murabona ko dufite amakaramuzi yacu, turayakoresha twandika nyine cyangwa se uyaha abantu muri garidiyene bashushanye, bayakoresha nta kibazo. Icyiza cy'ubu cy'ibi ngibi, nta gitangaje uba wakoresheje cyakwangiza umwana, gusa twibukiranye ko crayons ubundi abari ibishashara wavanze mu buryo butandukanye, abifata ibishashara akongeramo stearic acid, akongeramo amabara, mbese nk'uko dukora buji. Twari dufite isabune ifite amabara, ariko hano twashyiramo amabara y'ibyo kurya, nta kibazo kugira ngo bitagira icyo byangiza ku bana. Murakoze, reka dutere indi ntambwe dufatanyije.